gutyo reba turi abanyeshuri 700 mu kigo none bakaba bateka ibiro 350 urumvuga aho ngaho buri munyeshuri yemerewe ibiro bingahe 2 none niyo mpamvu tujya muri refegitwari bane bagasohoka batariye ndetse na bamwe bagasohoka badahaze none ikibazo ni icyawe mukwikwi cyangwa ikibazo nabarura kuri table cyangwa ikibazo ni master ibibazo icyo bazicyo cyavuye cyo mukwikwi eh kandaga kukubaza aho na kuriya tujya kumucira uno muvero ikajya muri master ikibazo ni 350 cyangwa ni 100 ikibazo ndi kukubwira ngo azinagare kiri ko ndi kukubwira ngo baza kino kibazo turabanyeshuri 700 bateka ibiro 350 iyo wakimenye wakimutse ikibazo urabona ko byakunaniye icyo kihore noneho baza kino kuntu kimeze rero none ko ibyo biryo bibura mu banyeshuri urumva abanyeshuri tukabibura tugasonza rero dukeka ko byaba byasigaye bakabishyira ingurube none tubona n'ingurube zishonje none ibyo biryo bijya hehe kuri ingurube zishonje ndacyakubaza mukwikwi niba ibyo biryo master bikomba bikajya mu ngurube nuko kibajije none ko zishonje nuko kibajije neza